bara abahutu bara ariko mu by'ukuri bari abatutsi kuko bahungaga izo nterahamwe z'i Kigali bahungaga abasirikare ba Kigali baza aho turi hakurya aho ngaho ku Rubari. mugiye kugezwaho ubuhamya bwa mu basirikare b'inkotanyi ku bibazo bitandukanye bagiye babona byo ku rugamba birimo uruhare rwa FPR muri jenoside yakorewe abatutsi, birimo uruhare rwa FPR mu bwicanyi n'akamere bwakorewe abahutu, birimo uruhare rwa FPR mu bwicanyi bwakorewe ikibeho ndetse no muri Kongo. Mu basirikare bari buduhe ikiganiro uyu munsi utanga ubuhamya harimo Lieutenant Nkuranga Gaston, harimo Sergeant Major Kajamaye Juma, harimo Captain Sano Eric, harimo Lieutenant Tumsifu Johnson, akamo Captain Murenzi Manson. Muhawe ikaze mwese ku yadinya butatu. Noneho mu gutangira nagiye mbibutse yuko hari ikibazo cy'ingutu abanyarwanda bakeneye kumenya cyane cyane kijyanye n'ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi no gukeneye kumerwa kuri abahutu bikorwa na FPR bikorwa na Perezida Kagame. Murabizi yuko kuva leta y'inkotanyi yajyaho leta FPR yajyaho Kagame avuga ko yahagaritse jenoside, ariko nk'uko mubizi twemweho ry'inyabutatu RPRK iharanira igeragezwa ry'ubwami bugena ku itegeko nshinga hifashishijwe regency, ntabwo ariko tubyemera kuko twemera yuko nta bumwe n'ubwiyunge bushoboka mu gihugu cyacu nta kuri gushyizwe ahagaragara. Hano nagiye ntanga urugero, muribuka amazano ya Arusha yo muri 1993 yabaye nyuma y'ubwicanyi bwari bumaze gukorerwa Abagogwe muri 1992 tugashoza intambara yo twise le 8 février mu kwezi muri 1993 mu kwezi kwa kabiri mabyibuka igihe cy'umunane. Iyo ntambara yakurikiye ishwa ry'Abagogwe ryakozwe n'inkotanyi mabyibuka neza. Noneho Abagogwe bakaba barakorewe ubwo bwicanyi mu rwego rw'inkinamico, babyumva hagamijwe kugira ngo haboneke impamvu amasezerano arimo kujya mbere Arusha ahagarara kugira ngo tubashe kugaba ibitero dufata igihugu cyose. Nuvuga ngo Kagame afata ubutegetsi atabusangiye n'abahutu bari bawufite icyo gihe aribo Habyarimana na leta ye. Hano icyo dushaka kuvuga nanone nuko usibye ikinamico yakorewe ku Bagogwe bakicwa n'inkotanyi, twavuze abasirikare benshi barimo n'abarindaga Perezida Kagame bari boherejwe kujya kwica Abagogwe. Twavuze aho bakoreye amafunzo ya Zakavu muri Byumba, amafunzo ya Commando Course yabahaga ububasha ko bakwica abantu badakoresheje imbunda, bakoresha ibyuma, dufuni n'imigozi, babyumva. Hano nanibutsa abumva mu by'ukuri Perezida Kagame ntabwo yanyuzwe nyuma yuko imikino yagiye mbere hakaba icyo gitero cya Lowiti. Amahanga communauté internationale yategetse ko imishyano ijya mbere, itegeka ko dusubira inyuma. Murabyibuka ko twasubiye inyuma tukava mbirindo byo twe tumaze gufata, kandi twafashe hafi bitatu, murageranyije n'aho twafashe bitatu bya kane by'u Rwanda bisubizwa inyuma, murabyibuka. Noneho dusubiye inyuma nubwo imishyano yagiye mbere, nubwo bemeye ko asike 600 bajya i Kigali, murabyibuka. Asike 600 bajya i Kigali byabaye mbese nko kubwira impyisi ngo ikurindire abana b'intama, babyumva. Ni urugero ndimo gutanga kuko Kagame yabaye nk'usakiwe, kuko ibyo yananiwe gukora mu nkinamico yakoze ku Bagogwe ubwo yabicara kugira ngo agaragaze ko leta ya Habyarimana ariyo yabishe, leta y'abahutu ariyo yishe abatutsi b'Abagogwe, kugira ngo niki impamvu yica amasezerano ya Arusha ndetse akanatera tugafata buya buso bwose, kugira ngo twari dukomeye cyane turi ku mafuti, twari tuguye intambara bihagije, urumva mu gihe imishyano yajyaga mbere. So hano ngira ngo none njya muribuka yuko abasirikare 600 bagiye i Kigali b'intoranywa byabaye uburyo bwiza kuri Kagame bwo gutegura intambara
noneho ku buryo bukomeye. Recruitment yariyongereye, asike benshi bariyongereye, uvuga ngo bakomeje recruitment binjiza abasirikare benshi mu nkotanyi hariya za Gishuro na za Karama, naho yimukiye Karama murabyibuka. Icyo gihe jewe nabaga mu high command, nari ikigera cya Kagame, bimuga ikigera cye, nari mbasirikare bayendaga Perezida Kagame, aho twita close bodyguard, babizerwa be, babyumva. So noneho najye mbibutse ko muri 1994 magana atandatu igenda. Nainen tuumii, pitäisikö vaihtaa uuteen, vaikkapa edes vuodeksi tai 2. Melkein uusikin kelpaisi. Buriya muribuka ko yagiyobowe na Kayonga, Charles Kayonga. Charles Kayonga ubu ni ambasaderi w'u Rwanda mu Bushinwa, niwe uheruka ku mugambi w'ingabo z'u Rwanda, yavuye ajya mu Bushinwa nk'ambasaderi. Icyo gihe niwe wari wungirije Kabarebe, James Kabarebe, mu ngabo zarindaga Perezida Kagame. Nuba uzi ko nk'umusirikare mukuru ku rwego Kagame yarariho, yagiraga abo twita ADC, murabyumva. Noneho ADC no baga ukuriye abasirikare bose barinda Perezida Kagame, uyu yari Kabarebe. Noneho wungirije wenda wari ukuriye abarinda Kagame niwe Charles Kayonga. Noneho akaba yaritwaga appointment yitwa ko ari chief escort, nori chief escort, murabyumva. Icyo nshaka kwibutsa none n'ibitaro nuko muri icyo gihe cy'ingoma magana atandatu mbere yuko zijya i Kigali hawe promotion zatanzwe kugira ngo habe amapeti niba bafitanye isano n'amapeti ya leta, twari tugiye kuvanga. Ariko mu by'ukuri icyari kigamijwe ko ari uguha muraro abasirikare b'inkotanyi no kubategura urugamba, kuko amapeti ni kimwe mu kintu kimwe mu gikorwa cyatumaga abasirikare bishima bakajya ku rugamba bafite muraro, bumva yuko bongerewe ibyubahiro. Urabibona aho niho Kayonga yaherewe ipeti rya senior officer ku rwego rwa lieutenant colonel. Urabibona mbere yuko Kayonga yoherezwa agenda ayoboye ingabo magana atandatu zagiye i Kigali, babanje icyo bita ngo ni members of high command, niba nibuka neza. Uko twe byatugeragaho nuko twabikiranaga hafi, kuko twabanaga n'ababikora. Urabibona nuko wari umuyobozi wa 101 akuwe igishuro nka commandant ubwo Leta Kayitare yicwaga, ari we Muhire, murabyibuka Charles Muhire, uyu uheruka nawe kukurwa mu gisirikare yarakuringazwa na mu kirere. Icyo gihe muribuka yuko avant training wing mu 1993 Leta Kayitare yamaze gukora wa 101 mu bikorwa byo gutegura intambara 1994. So noneho Muhire niwe wabaye proposed yuko yajyanana na magana atandatu. Urabyumva? Ariko Kagame ubusanzwe muri kamere ye mission zowe abashaka kwikorera zikomeye ntago yazishyiragamo abasirikare bandi bo hanze batari abasirikare be, bo yabanaga nabo nka escort sibe kandi yizeye. Urabyumva? Yabaga yarinjijemo imico rwose imeze nk'iye. Urabyumva? Nibwo yahaga iyo responsibility Charles Kayonga aho kuyiha Charles Muhire. Murabyumva? Charles Muhire akomeza na 101 ye, Kayonga ajyana n'abasirikare magana atandatu. Urabyumva? Noneho Kayonga kujya i Kigali bivuze yuko urabizi ko buri battalion yabagajwaga n'inzego z'ubutasi kujya no mu miryango. Urumva y'abanyarwanda bamwe bitwaga ko ari abanyamuryango, bagiye gutara amakuru no gukora za mission zitandukanye. Urumva zabaga bagaboheje kujya gukora. Urabyumva? Ariko ni muri ko exchanging ko abasivili bavaga muri sende yambaye imyenda ya gisirikare, hagasigara y'abasirikare bambaye bari trained no bambaye imyenda ya gisirikare bafite n'ibikoresho bishya. Niho Kagame yoherereje missiles ebyiri. Commander wa missile team aliwe Frank Nziza, wa missile team ya high command Frank Nziza, niwe yagendeye na missile iye hamwe
Letona Frank Nziza naho Letona Eric Akizimana nawe agenda na mizero yindi bari kumwe. Izo mizero zashyizwe ku mamodoka mu ntuza mu ruganda rw'icyayi rwo ku Murindi wa Byumba. Imodoka zinjemo babanza mizero hasi bazirenzaho inkwi. Murabizi neza ko mizero ziba ziri mu box urumva uburyo niyo washyiraho n'amabuye hejuru ntaho ashobora guhana mizero ubwayo ko amabox abakomeye ateye imisumari mbese ubona amabox amasanduku bashyinguramo abantu n'ayo mabox murabizi ko za mizero uko abameze murabona na hand grip yayo hariya imbere y'ibiri niho basanga hariho hanini ho gake noneho zo box ebyiri niho abajepe bo twabanaga nabo ngabajepe nuvuga ngo basike baenda Kagame ko tarabajepe na iyo mwishyamba n'abajepe twagiraga ahubwo ko icyo gihe twitaga ko turi bodyguards ba VIPs urabona twitwaga ko turi mu high command tuga high command protection unit urabona so noneho nubwo twapakiraga ma mizero yoherezwa i Kigali urumva mission yo kurasa Habyarimana urumva yashyizwe mu bikorwa urabyumva na Kayonga afatanyije na escorts ba Kagame barasaga missiles abo navuze haruguru urabyumva yes noneho ku kibazo cya genocide Perezida Kagame yabonaga icyo twita intelligence report zamubwiraga yuko niharamuka habaye urumva niharamuka habaye impamvu yose tuvuge nk'ibyabaye muri 1993 ku itariki enye bakajya kwica Abagogwe urumva bikabyana intambara yabaye itariki 8 Kagame avuga ko ngo atabaye Abagogwe akabatabara afata za Gahini urumva akabatabara afata agera za Shyorongi Abagogwe bari hariya mu Ruhengeri na Gisenyi hagati urabibona. So now Kagame ati haramuka habayeho ikindi kintu nk'icyo bivuze yuko mugomba abatutsi mu gihugu bagomba kwicwa. Izo warnings yarazizi urumva. So kurasa intege ya Habyarimana ntago byabaye impanuka kuri Kagame, ni ibintu yapanze. Hano ubwo yapanze wenyine afite team babipanganye irazwi urumva, ndetse ni muri bimwe na Corneli Zinde yazize kuko niwe watanze geographic location nziza urumva, position nziza yaho indege yarasirwa urabibona. ntago ari byo gusa, hari abari ntuza, hari abari Arusha urumva na Dar es Salaam batanze amakuru yuko indege ihagurutse ije iminota ihagurukiyeho urumva, iminota ihagurikiye yewe i Arusha hariyo signora wa high command yarariyo afite izi manpack n'ubwo ibyuma bya gisirikare bivugirwaho bitanga amakuru. Hariyo bavuze ko mu nzenze ihagurutse y'amatopi hariyo twitaga Habyarimana murabyumva noneho atanga ntuza message ku Murindi yuko ihagurutse. Ku Murindi message bayihande Kayonga direct, abagomba kurasa bageze hari amasaka aho bagomba kurasa indege murabyumva. So icyo shaka kuvugana n'iki nuko igikorwa cyo kurasa indege ya Habyarimana cyari planned kandi byari bizwi ko naramukarashwe abatutsi bari mu gihugu imbere bagombaga gupfa. Ariko byatangaje naho Perezida Habyarimana amaze kwicirwa, byarananditswe no mu gitabo cya Daye nabibonyemo urumva, ukuntu yaje akabwira Perezida Kagame ati nyamuneka abwira ingabo zawe zitabare vuba abatutsi barimo kwicirwa mu metero 20 uvuye ku birindiro by'ingabo z'Inkotanyi aho ziri urumva. Undi akamubwira ati ubwo ni hariya hafi ya za Murambi urabona aya za Murambi. None uramubwira ati nta ntambara itagira ibitambo, ati nabo batutsi barimo kwicwa ni ibitambo by'uru rugamba urabyumva. Bishatse kuvuga iki? Nta muhwe nta n'impamvu yo gutabara abatutsi Kagame yari afite, kuko icyo yarashishikajwe n'icyo yarashyize imbere wari ukwifatira ubutegetsi murabyumva. Iki ni ikintu kuno kuri kwambaye ubusa
Yeah. So wenda jewe abantu basanzwe banyumva kuri radiyo Nyabutatu njya nkunda kuvugiraho cyane kenshi ntanga n'ubuhamya nsubiramo n'ubuhamya twize no gutanga hamwe kera. So nagira ngo uyu munsi bitanga ubuhamya nk'uko twabiteganyije yuko abanyarwanda bagomba kumenya ukuri ku bwicanyi bwakozwe na FPR. Bwakozwe na FPR bukorerwa abatutsi bari mu gihugu imbere. Bwakozwe na FPR bukorerwa abahutu bari mu gihugu imbere. Murabyumva? Noneho turaza kugenda tugere no kuri no muri Kongo. Nkawe wari ku rugamba yitona Nkuranga Gaston. Hari gutabara abatutsi kugeze kubaho cyangwa se ndagira ngo uvuge uko we ubizi niba koko twayahagurutse tukajya gutabara abatutsi cyangwa twarahagurutse tukajya guhangana n'inzira bwoba gusa. Gira icyo bivugaho. Mu by'ukuri ndavugisha ukuri k'umugaragaro ntacyo dushya kuko ibintu byabaye byose birazi amabwiriza twayahabwaga n'abadukuriye. Ngera kwijwi. Amabwiriza twayahabwaga n'abadukuriye. Nta tegeko ryigeze rivuga ngo murengere ukitwa umututsi, ahubwo cyari kiriho no kuvuga ngo songa mbere. Ujya imbere, uko gusonga imbere uko kujya imbere bashaka kugira ngo tujye gufata ubutegetsi, kuko impamvu mvuga ko nta kurengera abatutsi twariho nuko n'uwo twabasha kugeraho uwarokorwaga n'uwitwa umusirikare. Umusirikare yabaga amurokoye ku giti cye ariko atari itegeko ahawe n'abamutegeka. Aho ngaho niho usanga abangaba ba Murezi nabo bagiye barokokera bageze ubwo bagezwa mu gisirikare. None se ikigaragaza yuko atari inkotanyi zatabaye zahagaritse jenoside zitabara abatutsi ni iki? Washingiraho n'uruhe rugero watanga? Ikigaragaza ko inkotanyi zitahagaritse jenoside nuko benshi ku misozi twanyuragaho induru zabaga zivuga interahamwe zica, ariko twebwe tugafata inzira tureba imbere hakurya ku ruhande. Ntabavagamo mu musuru cyangwa se mu single file ngo bagende bajye gutabara abatutsi? Icyo cyari kizira niyo bakubonaga bagomba gushyirwa mu nzira bakagukura kwicwa kuko watekereye cyangwa se wagiye gutabara abatutsi, kuko wihaye itegeko ritaruhawe. Icyo nicyo kivugaho iki Bwana Kayijamahe? Njyewe icyo nakivugaho nk'urugero, igihe nari muri Bravo n'injiye igisirikare 91, nta tegeko na rimwe ryigeze ritangwa ngo tujye gutabara abatutsi. Ahubwo icyo nzi duhaguruka indege Habyarimana imaze kuraswa, hatanzwe byavugwaga cyane ni ukujya gutabara abasirikare bari muri Seniri. Ni ukujya gutabara abasirikare bari muri Seniri. Ikimenyi neza ni uko twacaga no ku ngabo za Habyarimana zaduteze, bamwe bagasigara barasana nabo kuko tukajya gukatinga kubaca inyuma tukikomereza urugendo. Bamwe bagasigara barasana ubwo tukajya gukatinga tukabatunguka inyuma tukikomereza urugendo, kuko tegeko yacu yo kujya gutabara abasirikare muri Seniri no gufata Kigali kuko ntikimenye neza. Nta siwo n'umwe naba nzi wari warigeze gutanga itegeko ngo tujye gutabara abatutsi barimo kwicwa, kuko amajwi arimo aravuga ubu ngubu ngo barokoye abatutsi, ariko ayo majwi ko atagusigaye abatutsi bicwa. Ninde se wabarigeze avuga ngo tujye gutabara abatutsi barimo baricwa? Ariko birazwi yuko igihe twari ku rugamba hari abasore bo bitaga ko ngo bitumbukije. Kwitumbukiza bisobanuye iyo jambo ryakoreye ni ukuvuga ngo kwibwira ikintu ukagikora nta mabwiriza wahawe, kwiha uburenganzira. Arabitumbukizaga rero bakajya gutabara abatutsi, byabagenda akabite mu bintu mwari murimo. Ese hari ingero mwatanga z'uko byagenze zabamo muri bo? Izo ngero nazitanga, ariko kamaze nsubira inyuma gato, kuko njyewe ntabwo nabyita kwitumbukiza, kuko byonyine n'umutima wa kimuntu ni ukuvuga ngo urebye ibintu byakorwaga abatutsi, nawe wabaga wumva ko uramutse utagiye gutabara abo bantu
uramutse utagiye gutabara abantu nta kintu kindi waba uharaniye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ngo babikoraga muri ubwo buryo ntabwo babaga bidungukije, ahubwo babaga babikoze bavuga bati intambara ahubwo niyi yo kujya gutabara bene bacu ntabwo bakwitwa tubareba. Ubwo rero ni ukuvuga ngo wagendaga induru $1,000 a day, you can quit your job. Congratulations on making it into the secret members area.